RedBlue JD. Hirya no hino ku isi hari abantu bakomeye mu nzego zitandukanye kandi bafite ububasha ku mubare munini w'abatuye isi. Haba mu bya politike, mu by'ubukungu, kuba bavuga rikijyana cyangwa ibindi bitandukanye bishobora gushingirwaho hagaragazwa ko umuntu runaka ari igikomerezwa. Ni kenshi cyane usanga abantu b'ibyamamare n'ibikomerezwa bavugaho ibintu bitangaje baba barakoze mu myaka yatambutse mbere y'uko baba abo bari bo. Umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth wa kabiri avugaho ibintu bitangaje byamuranze n'ibyo akora n'uyu munsi. Mu buzima bwe yitabwaho kuri buri kimwe cyose kuva ku nkweto yambara kugeza ku isakoshi ihebuje agendana mu ngendo ze zitandukanye. Afite imikoreshereze yihariye ku isakoshi ye, ibyo ikozemo, ibikoresho ayitwaramo ndetse n'agaciro kayo. Ibi nkaba ndibuze kubikuganirira. Ariko reka manze nkuganirire uko vuba ha uyu mwamikazi yaciye iteka ku magambo amwe n'amwe atemerewe gukoreshwa kuko asanga kuyavuga ari ikinyabupfura gike. Ubundi ijambo guca iteka bivuga ko icyo kintu kibujijwe burundu. Iteka mu bwinshi ni amateka. Iyo tuvuga amateka muri iki gihe humvikana inkuru za kera, nyamara mu Kinyarwanda cyo hambere amateka yasobanuraga amategeko. Guca iteka rero ni ugushyiraho itegeko. Uyu mwamikazi rero mu magambo yaciyeho iteka mu Bwongereza harimo nko kuvuga intebe inepa, salo, igikari, data cyangwa papa, imibavu, ubwogero ndetse n'ibindi. Uyu mwamikazi yifuza ko hakoreshwa amagambo nka sofa mu mwanya wa koshi, father mu mwanya wa daddy ndetse n'ibindi. Uyu uyobora ubwami bw'Ubwongereza kuva muri Gashyantare 1952 azwiho gukarishya ku bijyanye no kuba umuryango w'ibwami wakubaha umuco karande. Reka nkomeze nkuganirize ibyamuranze bitangaje kugeza ubu. Ngo hayi ikaze mu kiganiro uri kumwe nanjye Vetra Dukunda. In RedBlue JD. Umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth Alexandra Mary, ariwe Elizabeth wa kabiri, yavutse ku ya 21 Mata 1926. Ibi bisobanuye ko afite imyaka 94 y'amavuko. Hari ibintu byinshi bimuranga ushobora kuba utazi. Icya mbere ni nk'uburambe ku ntebe ya cyami. Nyuma y'urupfu rwa se George wa gatandatu nibwo umukobwa we Elizabeth wa kabiri yahise afata intebe hari muri Gashyantare mu 1952. Iyo ugereranyije n'abandi bamubanjirije niwe urambye cyane kuko amaze imyaka 68 yicaye ku ntebe ya cyami y'Ubwongereza. Elizabeth wa kabiri kuramba ku ntebe y'ubwami byatumye akorana n'abaminisitiri b'intebe 14 bose, uhere kuri Winston Churchill kugeza kuri Theresa May uyoboye magingaye. Imibare igaragaza kandi ko 83% by'abaturage b'ubwami bw'Ubwongereza batigeze bamenya undi mwami. Icya kabiri ni uko haraswa amasasu ku isabukuru ye. Buri mwaka tariki 21 Mata hizihizwa isabukuru ye. Kuri uyu munsi haraswa amasasu menshi hakoreshejwe intwaro za kera. Akarasirwa muri Hyde Park kuri Tour de Londres ndetse no muri Park ya Windsor mu burengerazuba bwa Londres. Ibirori byo kwizihiza isabukuru ye ntibiba ku itariki ye y'amavuko nyirizina, ahubwo bikorwa buri wa gatandatu wa kabiri wa Kamena, aho abagize umuryango w'ibwami bahurira hamwe bakareba akarasisi k'abasirikare. Isabukuru ye ikorwa mu ki? Mu gihe cy'izuba, mu kwirinda ikirere kibi. Icya gatatu wamenya kuri uyu mwamikazi ni ibijyanye n'ikoranabuhanga. Umwamikazi Elizabeth wa kabiri yakoze nk'umukanishi w'igisirikare mu ntambara ya kabiri y'isi, akaba ari umuntu wakomeje kugenda agaragaza urukundo afitiye ikoranabuhanga. Yanditse imeri ye ya mbere mu 1976 ubwo yari mu kigo cya gisirikare. Niwe kandi watangije ku mugaragaro urubuga rw'umuryango w'ubwami mu mwaka wa 1997. Ku mbuga nkoranyambaga umwamikazi yanditse kuri Twitter bwa mbere muri 2014, yandika kuri Instagram bwa mbere muri Werurwe 2019. Icya kane, uyu mwamikazi atanga imisoro ivuye ku mitungo ye bwite. Umwamikazi Elizabeth ntabwo ategetswe gusora, gusa guhera mu mwaka wa 1993 abikora ku bushake aho atanga imisoro ivuye ku mutungo ye bwite mu rwego rwo gushyigikira ikigega cy'isanwa ry'ingoro ya Windsor yasenwe n'inkongi y'umuriro mu 1992. Icya gatanu kuri uyu mwamikazi azwiho korora inyamaswa n'amatungo. Elizabeth wa kabiri akunda cyane amafarashi n'imbwa. Kugeza ubu amaze gutunga imbwa zigera kuri 30
zo mu bwoko bwa Corgis akunda cyane. Elizabeth wa kabiri kandi atunze ifarashe nyinshi cyane harimo izo yarazwe na se. Mu myaka amaze ku ntebe y'ubwami yahawe impano nyinshi z'inyamaswa zirimo indogobe n'amafarashi, ifuku, kangaroo, ingona, imvubu, ingwe n'ibindi byinshi. Hafi ya byose bikaba byarashyizwe muri zoo ya Londres. Hanyuma kandi umuco wo muri iki gihugu uvuga ko imbata zo mu mazi zose ari izi. Muri 2012 Elizabeth yabaye umwamikazi wa kabiri uri ku ngoma wizije imyaka 60 ayimazeho. Naho muri 2015 aba umwamikazi wamaze igihe kirekire ku ngoma kurusha abandi bose bayoboye Ubwongereza. Umwamikazi Elizabeth wa kabiri amaze imyaka 68 ashinze urugo, ibintu bitigeze bikorwa n'undi mu bayoboye ubwami bw'Ubwongereza. Ku ngoma ye Ubwongereza bwategetswe n'abaminisitiri b'intebe 14 bose. Abasenyeri b'itorero b'abangirikani babayeho barenze 7. N'abashumba ba Kiliziya Gatolika nabo nuko. Usanzwe guhura n'umwamikazi w'Ubwongereza si bya buri muntu. Ndetse n'abagize umuryango w'ibwami bifatwa nk'amahirwe kuri benshi, bigahumira ku mirari mu gihe utahawe ubutumire n'iteka ry'ubwami bw'Abongereza rihaye amahirwe bamwe mu byamamare cyane cyane abakomoka mu muryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'Icyongereza Commonwealth. Guhura n'umwamikazi w'Ubwongereza ariko bigasaba kugira uko umuntu yitwara kugira ngo atarenga ku mahame agenga uyu muryango. Aya mahame agomba kubahirizwa na buri muntu kugera no ku banyacyubahiro batandukanye barimo n'abakuru b'ibihugu. Reka ngusobanurire ibi bintu byakusanyijwe n'ikinyamakuru Mira biziririzwa gukora mu maso y'umwamikazi w'Ubwongereza. Icya mbere cyane kiziririzwa ni ukumukoraho. Iri tegeko ryashyizweho hagati y'ikinyejana cya 5 n'icya 15 igihe kizwi nka Middle Ages mu rurimi rw'Icyongereza. Ahabo mu butegetsi bwa cyami bafatwaga nk'abashyizweho n'Imana, bityo ababufite bakagaragara kandi bagafatwa nk'ibigirwamana. Mu mwaka wa 2009 byafashwe nk'ikintu kidasanzwe ubwo umufasha wa Barack Obama, Michelle Obama, yahoberaga umwamikazi mu ruzinduko uyu muryango w'Abanyamerika wari wagiriye mu ngoro y'ubwami y'Ubwongereza. Ibi byongeye kuba ku cyamamare muri basketball. LeBron James mu mwaka wa 2014 wafotowe afashe ku rutugu umugore w'igikomangoma William. Ikindi cya kabiri kirazira guhura n'umwamikazi waje imbokoboko. Wakibaza ikintu ushobora guha umuntu ufite byose nk'umwamikazi, ariko nubwo afite byinshi kandi by'agaciro, umuntu wahawe iteka ryo guhura nawe ategetswe kwitwaza impano. Nta muntu wemere guhura n'umwamikazi nta mpano, uko yaba angana kose ntabwo agomba kugenda imbokoboko. Icya gatatu usabwa guhagarara kandi weme. Mu gihe umwamikazi yinjiye usabwa guhaguruka ugahagarara neza kugeza igihe abonye ko amerewe neza kandi ageze mu byicaro yateganyirijwe. Icya kane ugomba kugenzura ikiganza cyawe kandi ukirinda kujarajara mu gihe ugiye gusuhuza umwamikazi. Ni ingenzi cyane gucira bugufi umwamikazi mu gihe uri umugabo ndetse no kumupfukamira mu gihe uri umugore. Wemere gusuhuzanya nawe mu kiganza mu gihe uri umuturage wemewe wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko kumuhobera kirazira. Angelina Jolie yahawe urw'amenyo kubera uburyo ikiganza cye cyari kimeze ubwo yasuhuzanyaga n'umwamikazi. Icya gatanu hano imyambarire aba ari ingenzi. Mu gihe ugiye guhura n'umwamikazi w'Ubwongereza usabwe kwambara uko byateganyijwe. Urugero, niba hategetswe kwambara imishanana y'urwererane, ugomba kubigenza utyo udasobanyije kandi utazuyaje. Umuntu ugiye guhura n'umwamikazi asabwa kwambara imyambaro yateganyijwe, niba ari umwe ugomba kubigenza utyo. Icya gatandatu nuko kizira kumuvuga mu izina. Nubwo waba uri umwe mu bagize umuryango we cyangwa se wumva ari umuntu mumenyeranye ukaba wanamenya akazina k'akabyiniriro yakundaga guhamagarwa akiri muto, ntiwemerewe kubikoresha. Usabwe gukoresha nyiricyubahiro byaba ari mu gihe cyo gusuhuzanya cyangwa se gusezera agiye, ukirinda tumwe tweze muri iyi minsi twa sweetheart n'utundi. Icya karindwi ni ukutemerewe kuvuga gusa mu gihe umwamikazi ari ufashe iya mbere akakuvugisha. Nk'uko bisanzwe mu muco w'ibihugu bitandukanye, umwana agomba gutegereza umuntu mukuru akamuvugisha. Aho banatebye bakagira bati ntugashyanuke uvuga mbere, umwana arareberwa ntiyumvwa. Ibi ni nabyo bisabwa kubahirizwa mu gihe cyo guhura n'umwamikazi. Ibi bikorwa kugira ngo nyiricyubahiro abe ari we ugenga ibigomba kuvugwa byose mu gihe muri kumwe. Icya munani ni ukutemerewe kurya mbere ye.
udashingiye ku buryo ushonje cyangwa se ufite inyota cyangwa se amerugo ufite uyatewe n'uburyo amafunguro anyuranyuranamo imbere yawe, ugomba gutangira gufungura igihe umwamikazi nawe abitangiye. Kimwe mu bindi bintu udakwiriye gukora igihe uri kumwe n'umwamikazi ni ukwicara igihe atabiguhereye uburenganzira, ndetse no mu gihe udahagurutse umwamikazi yinjiye bifatwa nk'utamwubaha. Ikindi ni nk'ukutemerewe kuvuga ijambo toilette. Ntuzigera wumva umwamikazi cyangwa abagize umuryango w'ibwami mu Bwongereza bakoresheje ijambo ukomoka ku rurimi rw'Igifaransa. Bahitamo gukoresha restroom cyangwa bathroom, bityo n'abashyitsi babagenderera ntibemere kurikoresha. Ikindi ni ugufatana nawe ifoto yo mu bwoko bwa selfie. Akenshi iyo abantu bahuye n'ibyamamare icyo bihutira ni ugufata selfie, ariko iyo bije ku mwamikazi Elizabeth ntabwo byemewe kuko haba hariho agafotozi kabuhariwe ushobora kubafotora igihe wamusuye. Ikindi kizirizwa ni ukugenda gake cyangwa kumusiga. Iteka iyo abagize umuryango w'ibwami cyangwa abashyitsi bari kugendana n'umwamikazi ntibemere kugenda gake ku buryo yabasiga cyangwa bihute ku buryo bamusiga mu ntambwe, bisaba ko bagendera ku ntambwe ye. Reka nkusangize ubundi budahangarwa umwamikazi Elizabeth yihariye. Umwamikazi Elizabeth wa kabiri w'Ubwongereza niwe muntu rukumbi ufite ubudahangarwa bwo kudakurikiza amategeko Abongereza bagenderaho. Muri rusange uyu mwamikazi ntabwo ategetswe gutanga imisoro, cyakora cyo ahitamo kuyitanga ku giti cye nk'undi muturage wese w'Ubwongereza. Anafite ubudahangarwa bwo kutagira icyaha ashinjwa mu rukiko, kandi kumurega mu rukiko binyuranyije n'amategeko Abongereza bagenderaho. Ese umwamikazi Elizabeth wa kabiri yaba akenera visa cyangwa passport kugira ngo agire aho yerekeza? Ese yaba ategetswe gutunga uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga? Byinshi kuri ibi bibazo reka mbikuganirizeho. Ikinyamakuru The Atlantic kivuga ko umwamikazi Elizabeth wa kabiri nta rwandiko rw'inzira akenera kugira ngo agire igihugu cy'amahanga yerekezamo. Impamvu ni uko passport y'ibwami bw'Abongereza ishyirwaho mu izina ry'umwamikazi. Muri rusange rero si ngombwa ko we ayitunga. Cyakora cyo niwe rukumbi mu muryango w'ibwami utemerewe gutunga passport. Abandi bakomoka ibwami nk'umugabo we Prince Philip, igikomangoma Charles, imfura ye, bose bafite passport zibemerera kujya mu mahanga. Ikinyamakuru The Sun cyo kivuga ko umwamikazi Elizabeth wa kabiri ariwe muntu rukumbi wemerewe kudatonda umurongo kuri za gasutamo, ku bibuga by'indege, ku byambu, kuri station ya gari ya moshi, aho bategera bisi n'ahandi. The Sun yongeraho ko atagomba na rimwe ukenera urwandiko rw'inzira na rumwe cyangwa ageze ibimuranga ku bayobozi bashinzwe abinjira n'abasohoka. Ibi bishimangirwa n'inyandiko ya Huffington Post ivuga ko umwamikazi w'Ubwongereza amaze gusura ibihugu birenga 116 mu buzima bwe, kandi akaba nta na hamwe yigeze yitwaza passport. Ese umwamikazi Elizabeth yaba akenera uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga? Uretse kuba umwamikazi Elizabeth atemerewe gutunga passport yo kujya mu mahanga, ni nayo umwongereza rukumbi yemerewe gutwara ikinyabiziga nta ruhushya bifitiye. Ikindi kandi ikinyabiziga cye ntikigomba kugira icyapa. Impamvu ni uko ibi byose bishyirwaho mu izina rye. The Sun ivuga ko kuba umwamikazi adatunze uruhushya rwo gutwara imodoka bidakuyeho ko afite ubumenyi bwo kuyitwara, kuko yamenye kuyitwara afite imyaka 19 yonyine. Kuva icyo gihe aracyatwara kugeza magingo aya. Ikindi kandi umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth wa kabiri abayeho mu buryo bwihariye butandukanye n'ubw'ibindi bihangange ku isi, kuva mu bikari by'ingoro ya cyami kugeza ahurira na rubanda. Mu bakobwa n'abagore hari bamwe usanga bakunda gutwara mu masakoshi yabo utwenda duto, ubwoko butandukanye bwa shikarete, ibisokozo n'amafaranga. Ibi niko bimeze kuri Elizabeth wa kabiri, umwamikazi w'Ubwongereza ufite imikoreshereze yihariye ku isakoshi ye, ibyikozemo, ibikoresho yitwaramo ndetse n'agaciro kayo. Reka nkubwire iby'ingenzi wamenya ku isakoshi y'umwamikazi Elizabeth wa kabiri. Icya mbere, umwamikazi Elizabeth atwarira mu isakoshi ye indorerwamo bivuga ko ari impano yahawe n'igikomangoma Philip ku munsi w'ubukwe. Muri isakoshi ye haba harimo telefone akoresha avugana n'abuzukuru be, agakoresha kabugenewe mu kubobeza umunwa ariko lipstick kakozwe n'uruganda Clarins, indorerwamo z'amaso yatangiye gutwaramo mu mwaka w'1982, umuswari, ibinini biryoheye bimufasha kurwanya microbe, ndetse haba harimo n'ikaramu. Hari igihe kandi atwara kamera uretse ko atari buri gihe, biterwa n'uko akunda gufotora kandi abashaka gufotora abayobozi bakomeye bagenda bahura nawe muri gahunda zitandukanye. Ikindi wamenya kuri isakoshi ni uko akunda kuyitwaramo amafoto y'umuryango we. Ikindi cya gatatu, umwamikazi Elizabeth ntashobora gutanga ubutumwa bwanditse. Isakoshi ye niyo akoresha avugana n'abamugaragira n'abo bari kumwe. Icya kane, umwamikazi Elizabeth afite amasakoshi arenga 200 yakorewe n'uruganda Ronald London.
ruyoborwa na Gerard Bodma. Isakoshi ya mbere ikaba yarakozwe mu mwaka w'1938. Ikozwe na Sam Rona. Cya gatanu, Umwamikazi Elizabeth hari igihe atwara isakoshi yo mu bwoko bwa Traviata ifite agaciro k'amadolari 1900. Isakoshi ifite umukondo muremure ku buryo bimworohera kuramukanya n'undi bahanye ibiganza. Mwandi masakoshi akoresha harimo ifite agaciro k'amadolari 2,236. Icya gatandatu kuri amasakoshi ye, izi sakoshi nta mashini zigira kandi nyinshi ntabwo azitwara ku rutugu kuko aba ashaka kuyikoresha mu buryo bumworoheye. Icya munani nuko kuva na mbere Umwamikazi Elizabeth akoresha isakoshi y'ibara ry'umukara, uretse ko hari igihe akoresha n'izifite amabara agaragara cyane. Hari abagore benshi b'abaherwe bifuje ko uruganda Rona London rwabakorera amasakoshi, ariko ntibyabahira kuko rufite amasezerano yo gukorera Umwamikazi Elizabeth gusa. Mu buryo budahinduka, Umwamikazi Elizabeth atwara isakoshi ye mu kuboko kw'ibumoso. Umwanditsi w'Umwongereza Hugo Vigas avuga ko buri kimenyetso cyose Umwamikazi Elizabeth akoreye ku isakoshi ye kiba gifite icyo gisobanuye. Hugo yatangaje ko uyu Mwamikazi Elizabeth wa kabiri yari kuganira n'umuntu hanyuma akimura isakoshi ye ku kuboko kutari uko yari yayitwayeho, bisobanura ko ibiganiro birangiye. Iyo ayikuye mu kuboko kw'ibumoso aho asanzwe ayitwara akayishyira iburyo mu gihe ari kuganira n'umuntu, abamugaragiye bamenya ko mu mwanya muto cyane ibiganiro biza kuba bishyizweho akadomo. The Telegraph yatangaje ko uruganda Rona London rwakoreye Mwamikazi Elizabeth amasakoshi arenga 200 agenda avugururwa mu bihe bitandukanye. Wakoze kwa natwe muri iki kiganiro na kugezagaho ubudahangarwa ndetse n'ibintu bitangaje biboneka kuri uyu Mwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ku uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo.
wahamagara kuri 0788 36 55 55. RedBlue JD.